Nuna niyo nzima uragarutse mu ikipe y'igihugu amavubi wari umunsi wa mbere mbere na mbere byumviro byawe ya of course nara icyo navuga nuko igihe cyose uhamagaye mu mavubi aba ari iby'agaciro so antrenema ya mbere irangiye rero turayishoje byari byiza mbere yuko imyitozo itangira twabona wafashe umwanya uganira n'umutoza amashami beza ni iki mwaganiraga byari private ibintu urabona uriya n'umutoza wanjye ina grand frère wanjye so tuba dufite byinshi tuganira ariko ni private ntabwo ari ngombwa kubona mbivuga niyo nzima match ebyiri ziheruka ntabwo wari wahagarawe mu kigo cy'igihugu ese wowe wari uri d'accord cyangwa wumvaga hari uburyo bundi byakagenze ubu ngubu urabona ari cyo cyari igihe cyiza cyo kukubona nanone muri uyu mwenda ikibazo cyawe ni ikibazo cyiza ariko buri igihe cyose iyo abantu bakuyobora nibo badeside ibyo gukora so ndi umunyarwanda igihe cyose mpamagawe n'ubundi mba ngomba kubyitabira ariko n'igihe nahamagawe n'ubundi niko biba bigomba kuba bimeze ariko ku bwanjye of course nawe nagize ibibazo byinshi cyane mu myaka ibiri ishize ariko ubu numva maze kumera neza nicyo natangaza ugiye kwitegura umukino wa Seychelles mu 2016 wari uri mu ikipe yagiye gukina muri Maurice abantu barimo baragenda babihuza cyane cyane ko ari ibirwa bitari hejuru cyane mu mupira w'amaguru disikuru yawe byanze bikunze muri festival yaza kuyiha icyo navuga ni uko ibyahise byarahise reka twongere turebe ibiri imbere kubera ko biranashoboka natwe dufite byinshi tumaze kumenya dufite byinshi tumaze kwiga tuzagenda byose tubihuza turebe icyo twafasha kugira ngo tubashe natwe gutsinda kubera ko urabizi nta make ntibaho nubwo abantu bavuga ko biriya bihugu wenda navuga biri hasi ku mupira ariko igihe cyose usanze ekipe mu rugo iwabo ntabwo biba byoroshye ariko icyo navuga ni uko turi muri antrenama kandi tuzagerageza gukora ibishoboka umwaka ushize wari uri kumwe na ekipe nasiyonari mu mikino imwe n'imwe kampeyini warayikurikiranye nta make nimwe twatsinze twashoboye kunganya ebyiri dutsinda eshatu amashami vincent yongerewe amasezerano y'igihe gito wabivugaho iki umutoza uzi ute ari ku rwego rwo kudufasha kugera ku byo twifuza ya wenda icyo navuga ni uko amashami ntabwo ari umutoza mubi ni umutoza mwiza buriya nk'uko nagiye mbivuga umupira burya ntabwo ari umutoza gusa cyangwa abakinnyi gusa hari byinshi cyane nkeka ko wenda tugiye kwigaho nk'abakinnyi ndetse na staff yacu n'abayobozi muri rusange kugira ngo turebe icyo twakora kugira ngo dutere imbere muri football nk'uko mubivuze ntabwo twatsinze ariko ubu turi muri present reka turebe ibyo turimo ubu ngubu ariko icyo nzi ko nuko amashami aratuzi ni umukoca w'umunyarwanda uzi abakinnyi b'abanyarwanda areba shampiyona navuga yuko azadufasha uri mu ikipe ya esi kigali uyu munsi umwe mu bakinnyi bagarutsweho na benshi bakekwagaho ko bashobora kuza kuba bari muri iyi kipe bitakunze ni mugenzi wawe Nsabimana Eric Zidane wari uri na Dar es Salaam mu mikino wa KMC uramukurikirana mu buryo bwa buri munsi nawe uri mu batunguwe kuba Zidane atahamagaye muri iyi kipe ya na gutungurwa natungurwa kuko urabona ko muri minsi ameze neza arimo aritwara neza ariko nk'uko nabivuze twe dufite abatuyobora iyo badesize ko Zidane asigara bamuhamagara bakamuhamagara ariko icyo nzi ni uko amahirwe aracyari n'ubundi azahamagara gira Ernest uragarutse mu mavubi wabyakiriye gute murakoze nabyakiriye neza kugaruka mu ikipe y'igihugu cyane ko nari maze n'igihe kirekire ntarigaragaramo kubera ibibazo by'imvune ariko ubu ngubu byarashize nkaba nagarutse ndashima Imana ko ari amahoro sugira ubwo waherukaga muri uyu mwenda ni wo munsi wavunitseho umunsi wagizeho ibibazo by'imvune byatumye utagira imyaka ibiri myiza ubwo waherukaga mu ikipe y'igihugu uyu munsi uriyumva gute umubiri wawe umeze gute mu mikino ya gisirikare twumvaga ko watsinze ibitego wabaye umuherbitere uriyumva gute ndiyumva neza nk'uko ubimbajije ntabwo guhura n'ikibazo cyo gucika igufa ry'akaguru ntabwo ari ibintu biba byoroshye kuri buri muntu wese ariko narihanganye pasiyanta cyane bibasha gukira neza ubu ngubu ndi mu bihe navuga ko ari byiza niho bigitangira ariko ni byiza ndishimye muri rusange cyane ko nanavuye no mu irushanwa rya military game nitwaye neza navuga yuko naho byagenze neza nabaye top scorer ariko nanone sinatinya kuvuga yuko na MVP bayinyimye nubwo yari iyanjye bayihaye umurundi kubera ko uburundi nta gikombe bigeze batwara ariko nabyo narabyihanganiye urumva ko rero meze neza muri rusange ahubwo ni ugukomereza uri rutahizamu ujya ufasha amavubi nko mu mikino mpuzamahanga ibera hanze muri
Maputo muri Mozambique warabikoze muri Central Africa warabikoze umuntu yakwitegaye iki kuri uyu mukino wa Seychelles ugiye kubera hanze y'igihugu n'ubundi Kagere na Tuyisenge bakwitegaye ugomba guhangana umwanya nawo ntago navuga ko ngiye guhangana nabo kuko ntago mu kipe cy'ugaru guhangana urakora babona bimerita akaguru umwanya nibampa umwanya nzitwara neza cyane ko no hanze hampira sinatinya kubivuga ubwo rero nibankiramo ibyo nsabwa nzabikora neza nta kibazo kwitege banyitege murakoze cyane